Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikiye The Future TV nk'uko bisanzwe ngendero je Mark Ruti nkaba ntangira buri gihe mbifuriza kugubwa neza kandi n'abatameze neza ndizera ko nk'uko mubizi bucya bucyana yandi Imana iraza kubatiza impagarike n'ubugingo mwongere mumererwe neza. Bakunzi ba The Future TV rero ikinzanye muri uyu mwanya no kubaganiriza kuri uyu mugabo mureba hano kuri screen zanyu ahangaha muri kubona uyu mugabo mubona ahangaha ni Dr. Niyitegeka Theoneste uyu Dr. Niyitegeka Theoneste abatamuzi nagira ngo mbanze mbumibutse gatoya kuko ni umwe mu bantu bigeze kwiyamamariza umwanya wo kuyobora iki gihugu cyacu nyuma yaho yaje kuburanishwa n'urukiko gacaca nyuma yo gushinjwa ibyaha by'ubufatanyacyaha muri Jenoside yakorewe Abatutsi biramuhama akatirwa imyaka 15. Uyu mugabo rero mu buhamya tunafite kandi bufitiwe gihamya nuko uyu ni umugabo mubona hano Dr. Niyitegeka Theoneste ni umugabo wari usanzwe ari n'umuhezanguni ukomeye kuva kera no mu 1973 aho yigaga muri college ya Rilima bikaba ari n'ibintu bitatunguye benshi kumva ko ari umuntu waba waragize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi igihe yari umuganga mu bitaro bya Kabgayi by'umwihariko muri maternité ya Kabgayi akaba ariho yakoreye ibyo byaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi yahamijwe n'urukiko gacaca rwo muri Muhanga. Uyu mugabo rero bakunzi ba The Future TV nyuma y'imyaka 15 afungiwe ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi akirekurwa yarekuwe ejo bundi kuri uyu wa gatandatu tariki ya 20/11 2022 nibwo yarekuwe akirekurwa. Bakunzi ba The Future TV ikintu nagira ngo mbereke nuko yakiriwe bwa mbere nande na Ruhumuza Mbonyumutwa umuhungu wa Shingiro Mbonyumutwa yamwakiriye nk'uko mubibona kuri iyi tweet. Icyo ari kuvuga ni ukwerekana ko uyu mugabo ngo yafungiwe ubusa yarenganyijwe ari kwerekana ko ibyo yafungiwe atari byo. Bakunze ba The Future TV uyu muntu mubona Ruhumuza uri kweza uyu mugabo wafungiwe ibyaha bya Jenoside ntago bikwiye kugira uwo bitungura cyangwa bitangaza kuko nk'uko mubizi uyu nguyu Ruhumuza ni Ruhumuza rwa Shingiro Mbonyumutwa Ruhumuza rwo muri Jambo ASBL ryatsinda ry'urubyiruko rwahisemo cyangwa se rwiyemeje gutagatifuza abo bakomokaho bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi. Aba bose mubona ahangaha barangajwe imbere n'uyu Ruhumuza na mukuru witwa Gustave Mbonyumutwa kuba bakweza uyu Theoneste Niyitegeka ntabwo bitangaje bakunzi ba The Future TV. Ahubwo icyo nagira ngo mbereke abantu bakwiye guhita bibazaho nuko nyuma yuko yakiriwe na Ruhumuza hano akandika mweza yerekana ko ari umuntu w'umutagatifu warenganyijwe n'ubutabera bw'u Rwanda, icyatangaje ni uko uyu mugabo Dr. Theoneste Niyitegeka ku wa kabiri ataramara n'icyumweru arekuwe avuye muri gereza. Abakunzi ba The Future TV icyakurikiyeho ni uko nk'uko mubibona hano yahise afungura YouTube channel, ngira ngo murabibona ko yatangiye gufungura YouTube channel atangira kugaragaza ko ngo ibyaha yahamijwe n'igihano yahawe ngo nta mategeko ngo nta hantu byari byanditse mu mategeko. Bakunzi ba The Future TV wahita wibaza uti ni gute icyaha cya Jenoside yakorewe Abatutsi cyaba kitanditswe mu mategeko ahana y'u Rwanda? Bihita bikwereka ko ikimuzanye ni ukuza kwitagatifuza hano. Nta n'icyumweru kirashira avuye muri gereza ariko ku wa kabiri ahise ashyiraho YouTube channel, bigaragaza ko abamushoyemo amafaranga yo gukora YouTube ni bandi uhita ubona ko ni babandi bamwakiriye. Ni Jambo ASBL yamwakiriye kuri Twitter agifungurwa. Bakunzi ba The Future TV, ibi rero ni bigaragaza ko uyu mugabo kuba atangiye gufungura YouTube channel akaza noneho nk'uko mubyumva hano aragaragaza ko yarenganye ariko akavuga ko ngo ibyatumye bamufunga arimo arigira umwere ariko akavuga ko ntago ahaka n'ibyaha yahamijwe.
nkuko muza kumwumva hano ntagahaka n'ibyaha yahamijwe ahubwo aravuga ngo arabyita ngo ni ibikorwa yakoze ngo bihabanye n'ingingo ya 11 ngo igenga inkiko gacaca ariko ntagavuga ngo ni ibiki bakunze ba The Future TV ntagavuga ko ibyaha yahamijwe ntago yerura ngo yemeze ko ngo ko ibyaha yahamijwe ari ibyaha by'ubufatanya cyangwa muri genocide yakorewe abatutsi ntago yerura ngo avuge ko ari umujenosidere ahubwo akavuga ngo ibyaha yahamijwe ngo nta igihano cyabyo ngo nticyari iki ngo ntiyarakwiye guhanishwa igihano cy'imyaka 15 ngo kuko ngo ntaho cyari cyanditse ngo bigendeye ngo nibikorwa ngo yari yakoze ngo bibangamira ngo ingingo ya 11 bakunze ba The Future TV uyu mugabo kuba adashaka ubwabyo kuvuga ko yahamijwe ibyaha bya genocide ahubwo akabyita ngo nibikorwa bihabanye n'ingingo ibi biragaragaza ko ikimuzanye kuri YouTube no gushaka kwiyeza no kugaragaza ko yarenganyijwe kandi mu byukuri uyu mugabo yarahamijwe icyaha cya genocide ibi biragaragaza neza ko ari mu mujyo wabande waba Jabo ASBL bamwakiriye kuri Twitter kuko bose nabo nabo gukura ibyaha bya genocide ku babyeyi babo ndetse no kubyikuraho ubwabo kubabikoze iki rero bakunze ba The Future TV nkuko reka mubanze mwumve n'itegeko ukuntu avuga ukuntu ngo ibintu ntahaka n'ibyaha ariko aragaragaza ko kuba igihano yahawe ngo kidahuye n'ibyo bikorwa ngo yari yakoze ahari mushobora kwibaza muti nanone Dr. Niyitegeka amaze imyaka 15 muri gereza nibyo ko amaze imyaka 15 muri gereza ariko nkuko muri bubibone ntabwo ntiyize mpa nta cyaha cyampamye ikigaragara ndubasomere inyandiko z'imfunga inyandiko z'imfunga zivuga yuko nakoze nanyuranyije n'ibikorwa biteganywa mu ngingo ya 11 igice cya 4 cy'itegeko rya gacaca nkaba kandi narahawe igihano giteganyije mu ngingo ya 14 igice cya mbere igika cya 4 aha rero nkagira ngo mbwire abanyumva yuko ari iyo ngingo bavuga ko nakoze ibikorwa bitemewe muri iki gihugu nta mushingamategeko bigeze avuga yuko uzakora ibikorwa biteganyije mu ngingo ya 11 nkuko nayivuze azahanwa kuko ntabwo bibujijwe ibikorwa biteganyije muri iyo ngingo ntabwo rero n'itegeko bagombye kuba yaragiye muri gereza agiye guhanwa nkuko mubibona rero bakunze ba The Future TV ibi bintu ni ibintu bigaragaza ko uyu mugabo niba atangiye kuza agashorwa kuri YouTube aje gushaka kugaragaza ko ubutabera bw'u Rwanda bufutamye bwamurenganyije agashaka guhisha uruhare rwe muri genocide yakorewe abatutsi ibi ni ibintu bigayitse ni ibintu bibabaje bigaragaza ko uyu mugabo n'imyaka amaze muri gereza 15 ari kuryozwe ibyaha bya genocide biragaragaza ko nta kintu na kimwe nta somo yakuyemo biragaragaza ko atigeze yicuza ahubwo agarutse akiri wa wundi bakunze ba The Future TV ibi kandi biragaragaza biranabibutsa umugabo witwa Rashid yafunzwe imyaka igeze ku irenze 10 nawe yafunzwe gutyo ariko afunguwe agarukana umuvuduko nk'uyu nguyu mubona hano niyitegeka agarukana amagambo ashaka kwereka gusebya guharabika aza anapfobya genocide ngira ngo uyu muntu nakomeza kuri uyu muvuduko atangiranye ataramara n'icyumweru avuye muri gereza biragaragaza ko ahantu ari kugana ari habi biragaragaza ko ari mu nzira zisubira muri gereza zishaka gushobora kumusubiza muri gereza naramuka atisuzumye ngo arebe ibyabaye kuri bagenzi be arebe uburyo abantu bashoye abantu bakaba nka wa muheto ushora umwambi bitari bujyane niyitegeka rero iyo inama nakugira aba bantu bagushoye kuri YouTube ngo utangire kugenda weza wigira umutagatifu biganisha mu gusebya no guharabika inzego z'ubutabera bw'u Rwanda ibi ni ya nzira ishobora kukuganisha hehe ishobora kukuganisha
aho uvuye hatagusigiye isomo nkuko tubibona reka rero ngusabe ushatse wamenya ubwenge dorere dogiteri wikwitandukanya n'ubwenge menya ubwenge ugaruke muri societe bagukubita icyuhagiro usubire muri societe ariko nukomeza kwishora muri ibi byaha bagushoyemo abantu bo muri jambo bagusunikiyemo ugenda ufungure za YouTube utangire kwitagatifuza utangire kwiyeza utangire gusebya no guharabika inzego za leta ibi biragaragaza ko uticujije utakijijwe kiri wa wundi ibiro bikaba bishobora kuzatuma wongera ugasubira aho umaze imyaka 15 reka rero nkugira inama ibi bintu bivemo ibi bintu bagushoyemo bireke kuko birakuganisha habi bakunze badashyuca TV nkuko mubizi aba bantu umuheto ushuka umwambi n'ibitari bujyane aba bantu ba jambo bashutse abantu benshi bashutse ba karasira bashuka ba Rashid bashuka ba cyuma bashuka aba bantu bose mwumva birirwa bashuka birangira babashoye mu byaha barabihanirwa abandi bigaramiye none bageze kuri nde bategeze kuri niyitegeka utaramara n'icyumweru avuye muri gereza yafunguye za YouTube atangiye kwiyeza no kwigaragaza ko ari umwere kandi yaragiye mu buranishijwe agakatirwa na gacaca ndetse akanajuririra mu rukiko nkuko mubibona kuri iyi nkuru hano iyi ni inkuru yakozwe na Kigali Today iyi nkuru iragaragaza ko yajuririye mu rukiko rw'ibanze urukiko rw'ibanze rukanamuhamya nanone icyaha rukemeza ko agomba kurangiza igihano kuko byagaragaraga ko igihano gacaca yamukatiye cyari gikwiye uyu rero akwiye kwamaganwa akwiye kugirwa inama akamenya ubwenge kuko nabura ubwenge Imana izamwihorera reka mashimire rero ngendero Jean Marc Ruti iyi ni The Future TV subscribe yanyu ni ingenzi